Amakuru ngiye nafashe. Ati no simbikeneye. Iriya mitungo ya data ngomba kubona iriya ndawa yishohoyemo. Nasanze barwa ikiganiro niwe wakiboneye. Ngaho numvikane nawe iki? Babarira. Imyaka 23 mfite ntabwo ariyo kuzana ubugoryi. Ndajiza kwicara mu nzu ya data. Akimara kurongora kirangara umukobwa mama wawe ko nawe uri amufatanyije na n'ubundi ahita amufata amuha n'imitungo. Si yamuhaye itungo si bambi niyo mpamvu sister wagireka kugenda mu kigare ngicyo ngicyo mwana ubugoryi ubwo uramusohoye ukiga gapangu ngo ubu yaje aragukonfirma nyine kuko ashaka amakuru ubugoryi ahubwo ngiye sinanzika n'abanahanga barahandangiye ngo abahanga kubizi amakuru ngiye nafashe. Ati no simbikeneye. Iriya mitungo ya data ngomba kubona iriya ndawa yishohoyemo. Nasanze barwa ikiganiro niwe wakiboneye. Ngaho numvikane nawe iki? Babarira. Imyaka 23 mfite ntabwo ariyo kuzana ubugoryi. Ndajiza kwicara mu nzu ya data. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalingo mingwana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Yes, reka nkusuzukane nkwifurize ibihe byiza. Wakoze subscribe kuri Noah 250 Noah 25 ku batabasha kumva ururimi rw'icyongereza ariko babyiyanditse. Niba warakoze subscribe kude chapeau. Ndagusuje kandi nkuhaye ikaze cyane ku biganiro byiza cyane ndetse n'amakuru yizewe ngiye kujya nkugezaho gatanu ku kande. Nitwa Manzi Imana Manzi ya Mwiza Masadonda mumenyereye kuri Manzi Innocent TV nimutsenza no kuri Noah 250 nzajya mbagezaho ibiganiro byiza kandi byizewe. Mu by'ukuri barampamagaye nagize ngo ni hano bandangiye ariko bambwiye ko byagoranye cameraman ambwiye ko byagoranye hano ari mirwano imeze nabi mushiki na musaza David muramuzi na mushiki we muramuzi wa wundi wari uvuye ejo bundi muri Dubai muramuzi hanyuma nabasanze mushiki we ari kurwana na Shiba bazira imitungo hanyuma ejo bundi naho sanga David na Shiba rwambikanye byagoranye rero uyu munsi barampamagaye bambwira ko na hano byagoranye cameraman ko bimeze bari yose bambwiye ko ari ahangaha cameraman ngo banza musohoyemo dore banza musohoyemo ndagasika mu gipangu David nawe nabonye ari inkazi bantemesheje ibiti yari afite by'amaciro n'igende ntabwo byakunda igikomere nitambukire bamurongoraga data baramurongoraga ngo akura ibiti rero ngamvuze nuko yandaya bitewe ntaguze amakuru ntaguze ukuntu yadushwanishije na data abantu shwanisha na papa se nimba ari umuntu wazanye umushinga ni cyane shiri musaza wanje ako buriya burofa mwakoje ntago bari gusa ube burofa se arasohokamo hari nese uri iri andaya sinyizi uri kumva amahoro ntabwo se wowe wajya usura n'abantu bateguje yagiye nihitiraga ntabwo ngiye mbasura nese niba bayitiruza na kamera ukazana n'ahana mikoro ziri hehe mikoro ni akantu ntose urabona yaka ntabwo iri gukora ntabwo iri gukora ni umurimbo se mweruka cyagi mutunzwe n'umunwa oya ngiye nigendera nikomereze se nigendera mugume mu byanyu n'umunwa oya mfasha ngiye no bimeze bite rero nuko njya kubona abanyamakuru kabona umunyamakuru umuntu cyane gutya. Reka uburenganzira bwanjye, nawe hari uburenganzira. Rero reka nkubwire, ijisho ry'umunyamakuru ntemeyo byatari, ijisho ry'umunyamakuru rireba kure. Nkorera ibinyamakuru bibiri, Manzi na Innocent TV na Noah 250. Manzi na Innocent TV na Noah 250. Nkuko Scovi yakora kuri mama rwa Gasabo, naye ni Manzi na Innocent. Noah 250. Kumbariza iki, reka nigendere niba wenda ndi kubavangira. Uyimfashemo. Ariko ngize Imana ugeze ahanga. Bacyandika gute? Nese ikibazo ufite ni nyamakuru bimeze bitera kamera mashyiraho kamera. Shyiraho noneho kamera ngenda yifite. Ngenda yifite na mikoro ndayifite. Ariko se ndagute ngeze guteguza kubera. Ngewe ahantu biba byabereye mbandiyo. Nge mbandiyo. Data nyibwira. Urumva? Nge navuye. Arakwishyura se kumwe bamuhaye. Nishyura ibiki se? Nishyura ibiki? Nawe muri gupfa iki mupfuye ngewe? Ahubwo ngize Imana kuba duciyeho gutya. Nicomokera. Ngize Imana ubundi twari no gutikura mpaka. Bari gusanga umurambo umwe hano. Ngewe nana gutwa. Bimeze bite? Bimeze bite? Ko bambwiye ko hano rwambikanye nkahitanza nkashyiraho na kamera none iriho narinje hano mu byanyu. Bimeze bite rari? Ngewe nari naragiye Dubai. Ngewe nitwa Shane. Yego ndabizi ndakuzi ushize. Urumva? None ukuntu yagiye kumenyana n'iriya ndango ni Shiba, yangiza akavuga ngo ngewe ngo namenyanye nayo gute kandi nge ndengana, ahubwo we yaramurongoraga. Urumva we yaramurongoraga. Ni gute ajya kuzana uburofa bwo bagafata ibintu bya papa rero. Uyu yarongoraga Shiba. Yaramurongoraga. Umwana na se. Niba atayifite ariko barapafuye urigendera. Akimara kurongora. Akirongora umukobwa mama wanjye ko nta uri. Amufatanyije na se. N'ubundi ahita amufata. Amuha n'imitungo. Si yamuhaye itungo se bambi. Niyo mpamvu rata. Sister wagira kugenda mu kigare ngicyo ngicyo mwana. Ubugoryi ubwo uramusohoye tukinga gapangu ngo ubu yaje aragukonfirma nyine kuko ashaka amakuru ubugoryi ngo. Ahubwo ngiye sinanzika n'abanahanga. Barahandangiye ngo abahanga. Kubizi nimutse yarakurira mujama tutahuzaga twabanaga. Urumva rero nakubwiye ahantu. Ahubwo ngiye sinanzika aba. Ese ubundi ni gute uhaguruka mu rugo ukagenda ukajya gukodesha iyawe? Ibyo bintu bibaho. Ariko ngiye umugore wabo. Ni gute ngira imyaka 18 nkibana na papa mu nzu. Ugomba kuba uri kumwe na mama cyangwa ubana n'umusanzire wawe mu. Jewe ntago imyaka 18 yagera nkibana na papa. Kwamushirinda warongoraga se. Nyimushyira gute se? Ubwo ni umusanzire we. Nayimushyire gute? Umusanzire we. Umva ubwira. Naje nzi. Shiba simurongora nta ndaye afite nta mwana wanjye afite. Ako yaramuriye. Naramuriye. Taramuriye. Basi se waradusifuriye mbimenye nanguri itara waratumuriye. Abo nabashifuriye ariko nawe ubwo arabyivugira. David yatuvugisha ukuri. Muremeye ko indayiriye imitungo yiwanyu kose irayimaze. Nge ntari nagenda nababonaga reka nkubwire kubivuga biroroshye. Urumva? Yaba wese afite ibyangombwa by'ubutaka kandi so yarabimwanditseho. Siko yabwiraga mushiki wawe. Ntabwo bishoboka ko yabwiraga mushiki. Nicyo kintu cyatumye mukomagura kimbwa ngo papa yabumwanditseho kandi mama yarasezeranye hari. Nese mama wawe abaye? Mama bimeze mama yagiye gukodesha ahandi kugira ngo amuhunge areke kujya ahora muri rwaserera kuko papa ni umunyamujinya. Kumenya waje ushaka kumenya iki? Waje iwanjye ushaka kumenya iki? Nicyo ushaka kumenya. Naje iwanjye nshaka kumenya uburyo yarongoraga iriya ndaya ukajya kuyiterekera hariya mu rugo mu gipangu. Reka nkubwire ibintu bitatu by'ingenzi. Uriya ni indaya, icyo ni icya mbere, sibyo? Sibyo? Uko twakoranye ntukuzi? Yego. Sinkunda indaya no mu buzima busanzwe urabizi, sibyo? Uri kunyumva? Imitungo yayibonye. Ndabyumva mbwira. Sibyo? Imitungo yayibonye. Ahubwo ibyo bintu by'imitungo uzajye kubibaza muziye niwe imitungo niye uburyo afite n'ibyangombwa byose urumva. Kubaza kuko niwe wamurongora. Arayimubaza se. Arayimubaza kandi uri umusanzire we. Ndagusaza gute kandi umutwe wamurongoraga se. Ariko se kubushize ngiye nigeze gusanga. Urakoraho nacyo agakoraho. Ngewe wigeze ubona ndyamanye nawe. Ukajya kumupasi ndahiri imeze kuriya. Kubahana. Urabizi kuva na kera turubahana. David ubushize ko nasanze muri kurwana mwe mwapfaga iki? Niba atari ibanga. Nanze kuba amakuru 8 magura ndigeshe. Uretse wowe umve. Ari kurwana na Shiba. Nabasanganye na Shiba ikigana niwe kibu. Shiba twararwanye warabibonye. Arewe ikiganiro si ikiganiro ni wakibonye. Narakibonye. Barwanire umutipe atunzwe n'umunwa. Umva nkubwire ikintu bapfaga ko atunzwe n'umunwa wawe. Umva amakuru ngiye nafashe. No simbikeneye. Iriya mitungo ya data ngomba kubona iriya ndawa yishohoyemo. Nasanze barwa ikiganiro ni wakiboneye. Ngaho numvikane nawe iki. Babarira. Imyaka 23 mfite ntabwo ariyo kuzana ubugoryi. Ndajiza kwicara mu nzu ya data. Imyaka 23 nta mugabo urabona. Nta mugabo ndashaka. Ndetse arashaka umugabo ngo bijye bigenda. Ndashaka umugabo ndi kubana nkabona n'ibintu biri kuba kuri papa. None cyawe kudashaka umugore. Ntukanesha umutwe mba nifite stress nyinshi. Kuko ni wowe muhungu mukuru mu rugo. None se David tuganira nk'umuntu w'umugabo. Nawe uri umuntu w'umugabo. Nk'uko k'ibintu kandi uri umusore, uzi ko uri umusore, urabizi ibi bintu koko nawe kubibona ubona ari byo mwana. Ibyo se yakoze nawe kubifitemo ahubwo cyangwa nawe ubifitemo uruhare wawe. Ya reka nkubwize ukuri sibyo njyewe Shiba si sheri wanjye ndikumva yego ntabwo ari sheri wanjye nabonye aba guhaguruka reka kubivuga wicaye sister mbabara win stress njyewe ndi iwanjye unsanze iwanjye win stress nubwo tuvukana usanze wawe ariko ntabwo mbikunda agusanze wawe ari kuri musaza we kandi imitungo yabo barayitse ndahava hakivuyemo kutagiraga amahane mwana byagenze kutagiraga amahane byagenze gute sira iranda ujya kwicaza mu rugo mu bya data mama yarabivuyemo mama ari kugahinda uri kumva biriza mushiki wawe mwana kuko ibintu muri gukora ntabwo ari byiza datuma nongera nkarira sister wambabariye mwana mubabare bivuga uhaguruka ari kureka kwicara uricara gute none se uzi uncira indaya hari indaya unsaze hano nayo ncanza ariko inda warongora kandi ubari umugabo mugenzi no barwanaga ari no kumubaza niba udashobora kunyumva ngo uhasigare oya ntago masigara nyine ntago masigara njyenyine nyine hasigare ndeka arasigara iwawe se iwawe ndahasigara amashaka niba ngiye ngusobanura ngo njyewe gutya na gutya ari umunyamafaranga ko yifitiye yavanye Dubai ahubwo aje kugira ngo asubize agaciro nyene Goliath mva nyine ubwire intare ya Sarambwe reka nkubahe barace gato nkubwire mbanze reka nkubahe mva ubwire ntabwo ndwana nawe nimujye guhinamirana mu mihanda mbabarira rwose ntabwo nyine nkubwire sibyo oya ni kwa musaza wawe tugambane katugambana ka ntabwo munca ubundi yabaye iki zayikorogera ka burya izahita isohokamo hariya ako kantu uzi ariko se akira gutya abavandimwe sinabishobora n'abantu muriyunze ubwenge ngo bazakorogera akantu ababaye barozi ndagasa mu rugo ababaye abarozi ibintu nzabikizwa n'iki bahu washaniya ni uburozi hano naho bigiye kuba ibindi bindi David uzi ko ari byo uzi ubwenge David umeze uti muriyunze ese mbabarira umbwire ne n'umuceri se bibwira ndi ibintu mupanze ko ntazi ibyo ari byo ibyo mupanga nge ndabizi nizere ko ntabyo yafashe nizere ko utayifashe kamera iri hasi ntabyo urumva ibyo yabifata mbabarira umbwire nizere ko utafashe ibyo bintu ntabyo yafashe kumvikana uramutse wabifashe wambona kamera bagenda mwana agenda bata wabifashe nahita nyimena ugahita umbona ko ndi umusazi umwe wa danje sister yatanyibwirira uwo buriya rero gafite imbaraga abantu bavukana buriya ni nk'abantu bahuye ni nk'abantu baryamanye mu buriri bumwe ntabwo wamenya ibyabo ibyo bapfa ntiwabimenya ari ibyabo sinzi ibyabo ukuntu bari kuganira kandi nsanze ngo rwambikanye inzara baziryanye iminwa bayiryanye benda kwicana nsa ngiye guhura no gutabara nawe ndebera ibintu bibaye ubwo sinzi ibyabo hanyuma rero mwokagira Imana mwe ubwo ko basigaye nuku ibyabo ntago nabyivangamo nge ndigendeye mbabare nkorere subscribe nkorere like nkorere na share yo tubana umunsi ku munsi nese ko bampamagaye bambwira ko rwambikanye ibyo mwiboneye namwe murabyiboneye nta kindi nabona narenzaho Imana ibahereza umugisha katwigende cameraman ubwo nyine bariyunze Imana ishimwe.